N'ibidashoboka ko mujyana. Kumani waretse. Numvise ko n'umukino. Kwanza sinanamurekura. Be niyicariye aha ngaha kabisa. No kuri mukobwa ngiye kumuganiriza ku mishinga yanjye yose. Nta n'umwe nsize. Icyo nzi cye nimvuga ibintu bya YouTube arabyumva vuba vuba. Ko yambwiye ko ibintu byose nzashoramo azajya amfasha. Usundi namurya hiki. Afite iwabo bakize, bafite amashyamba, bafite amamodoka, bafite amakamyo. Kamyo zitwara amatafari yo mu cyaro ni izabo. Umva niboneye ikimarisiyana gifite amafaranga. Unanye ndaje njye ngenda bavuga ati dore umusore w'ingagare ndagaza. Niba ibyenda by'ishuri nzabikura. Ubundi se njye niga he? Kubeshya ngo ndi umunyeshuri gusa. Ariko power arasaze ko ndawivugisha. Bimeze bite? Negereje igikobwa gifite amafaranga wawe. Gifite amafaranga? Gifite amafaranga. Kigiye kunshora mu bintu bya cana. YouTube yanjye izamuka. Wase ninde wakuganija? Ganicara uyimbwire neza. Ibintu bya cana shirongera bizira. Akunda kugerageza muri yanganije. Ngenda ashaka kubivuganiza wakare. Gusa arabyumva. Arabyumva. Ariko ukuntu nkunda. Nubwo urumva namubwira umushinga akizigiza. Ahubwo niba ufite ifaranga wacu nibyo ni neza. Iwabo bafite amakawa, bafite inka, noneho ngo iwabo umuntu bashatsemo batera umujugujugu nka gutya. Aho umujugujugu ufashe akaba ari iz'abagore. Ahubwo ngisha namutegereje ariko yatera. Si ngubu ntiyambeshye mwana. Araza aracyari kareta. Uyu se? Nguyu wakiriwe. Ari n'uwo mungagari rero. Umukobwa wabo bafite amafaranga. Simba nabikubwiye se. Ashaka no mungagari. Bitari umukobwa. Yicara gato tubwire. Sita rero uyu ni mugenzi wawe. Mugenzi wanjye twiganaga nyine nubwo njye mba nkiri n'umunyeshuri. Twariganye urabona nyine. Twiganye ntarajya mu bintu by'imyuga. Ntarajya kwiga ibintu by'ubwubatsi cyane. Ngo niga ibintu byo gukora mu mahoteli. Ubu ngubu noneho nshinzwe no kujya mu mahanga kuzana abantu ku modoka nyine bazikeneye, bagurisha y'amazu n'ibiki. Urumva nawe ni poroje nziza. Ariko hari indi poroje nashaka kukuganiriza. Baza ngo iyi tugiye gushora muri YouTube. Dufungure cana. Ni bino bintu nyine bica kuri internet. Si uyu muntu noneho. Ubu se ntabwo urajya kuri touch ngo urebe ibintu by'amavideo. Na touch ugira? Ujya kuri touch ukajya unyereza nka gutya ukabona ya mavideo yikina abantu b'abasaza basize ubwanwa bagize biriya byose. Abantu baba barabifunguye. Ndashaka gukora nanjye nka biriya. Ariko nakora ko nta mafaranga ngiye mba mfite ahagije. Bambwiye ko banyu bafite amashyamba, bafite ngo batera umujugujugu gutya ngo kazamuka. Ibika ibikindi byo mu cyaro se ngo amakawa ngo amashyamba. Ugende uganirize meri wawe. Nyine abadamu nyine bakunda abakwe nawe urabizi. Ngo ati umukwe wanyu nyine ari we mukunzi wawe. Ashaka udufaranga nyine duke ngo ni duke nyine ku bantu bafite amamiliyoni se aba ari duke. Urabansabira nka 500 yonyine. Hanyuma noneho dufungure umurongo kuri YouTube. Cyane rwose. Twibera abasitari, twike urumva abantu batunga izi nyashi zawe uzijyane muri video. Ujye ugenda ukaraga kumera. Ariko uri gukaraga ari no buko. Noneho twibone amaviyuzi, tubone amafaranga, dukire twubake ibipangu, noneho mugire umugore. N'ikindi noneho kiyongeyeho, nzagukoresha ubukwe bw'akataraboneka. Ugenda ubumugena abantu ntibajya bakubona bavuga ati cyakoze. Ubukwe buzaba burimo mirire. Wambaye agatimba umeze neza, hano maso yawe ukayatereka ugaseka mu kabaza bakakwigihumure. Ariko ndabona bazana mu kwiba. Ubwo ni mwiza cyane. Banamunyiba. Ahubwo ayo mafaranga niyo akenewe bya nambere nambere. Kabisa. Akundi abantu barabizi ko mfite umukobwa mwiza umeze gutya. Ni mwiza ahubwo nanjye iyo byashobokaga nakamugutwaye. Ibyo ngibyo by'ubyihorere utantwarira umukobwa. Mwumvisha afite niko. Twaje hano tuje muri poroje. Ntabwo twaje ku yego umushinga niwo. Ko ntabwo naje kuvuga yuko uyu yari icyana cyiza. Sitarata nyibwira ku by'imishinga yanyu. Gusa urabyumva. Imishinga twanayipanze nta bindi uyivuguruza. Imishinga se wowe urimo wowe nta n'agatanyu noneho uzabona. Uvuze ngo iki? Wowe ushaka amafaranga ngo twubake ukajya muri ibi. Oya nyine ariko na cano ni ukubaka. None se cano niduha amafaranga tuzatugura amarangi meza. Twakubaka n'itari. Niyo ntabwo ndi meza. Mutuze no muri Kigali. Mu mwana. Sibwo mwabimpa. Video ya mbere nyine izava. Amafaranga izaduha. Zitamwubakiramo etaje za Kimihurura, Nyarutarama, Kibagabaga, dutuze neza. Sibwo mwabimpa. Yo bati dore umudamu none waba afite ifaranga kabisa. Genda ugurisha ibikawa. Ese ntabwo nkunda. Nibika n'ibyo. Urankunda. Nanjye ariko byonyine ni kimenyimenyi. Muri ino minsi ndashaka gukora. Ahubwo amafaranga ni ibyari. Genda ndagira ngo tuve hano tubinogeje. Ndagira ngo tuve hano tubinogeje. N'uwo mugenzi wanjye abyumva. Kuko nawe muri iyo projet nawe arimo. Twe tuzafungura channel, uyu mugenzi wanjye ajya dushakira ama subscribe, agenda abishishikariza abantu. Kwanza ibintu byiza biranivugira. Ibintu byiza birivugira. Ibyo ngibyo rwose muzabibaza. None kwigisha abamere nyine tukareba ko babigenda. Ababyeyi bawe bazabyumva. Bazabyumva. Baritonda. Ntabwo rero ngewe n'umukobwa ndamenya iwabo. Gusa nanjye ni ibintu abambwira ngo iwabo barakize, bafite amashyamba, bafite ibintu byinshi. Hajya buriya nk'iwanyu ugereranyije mu kirere n'amazinga. Iwacu ni eshanu. Urumva nta n'ibintu byo kugukwa bizaza. None se ubu abantu baba bafite inka zirenga 50 ukajyana y'indi imwe y'iki? Kare. Nayo ikajya mu mubare. Ahubwo wowe uzamuha udufaranga dukeya 15,000. Ninjya kuza kugusura nitwaze inkoko muri aluminiyumu. Inkoko itetse. None se inkoko z'i Kigali barazizi ukuntu ziba zitetse? Bo inkoko barayitogosa cyangwa bakivanga n'amashu. Inkoko bayiteka ukwayo, amashu nayo bakayateka ukwayo n'ibishyimbo ukwabyo. Njye nzabazanira inkoko noneho itetse budege. Yaba udege se urabizi? Inkoko ikaranze imeze neza. Ya yindi umuntu anywesha byera akayindi ikaza ikamera nka gutya ukaba ati cyakora. Mbega urukire. Nabo bavuga ati dufite umukwe uba i Kigali kimeze neza, ufite ikintu cyanwa nk'iki ngiki cyane. Wahisemo neza nuko. Ariko kudaseka. Ntabwo wakunze umukobwa, ntabwo wakunze umusore mwiza. Guseka ni ibyanjye. Kandi urabona ko nanjye guseka mbone ko wishimye ko nanjye buriya ndagukunda. Nanjye natangiye kumukunda ho gake. Oya, ntaza guterana ingumi. Oya ntabyo ingumi. Ntaza guserera kabiri. Ntabyo guserera. Wase gukunda umuntu ni icyaha. Ariko sheri kandi urutipe ngiye buriya ntabwo. Kuvugisha ukuri gucya ni ukuri nyine si ukuri guca muzika ni gucya. Gusa mbere kuvugisha ukuri. Funga urwo runwa rwawe. Urunwa se wowe ntabwo ugira. Sister reka nkujyane ndabona. Akoze he? Witonze. Man waretse tutaza gupfa ubusa. Waretse tutaza gupfa ubusa. Dupfuye ubusa. Mani waretse. Numvise ko ari n'umukire. Kwanza sinanamurekura. Numvise ko ari n'umukire. Asenzi ko bamunjyana. Banjyana icyana ngeza. Mbaye ikigwari. Ariko njye ntabwo naba ikigwari wawe. Jewe. Numvise ngo ni umukire. Ndaje nzamupa. Bafite na projet y'umushinga. Ibaze nanjye nagiye kuri YouTube bakajya bandayikinga, bamara kundayikinga tayandi byose. Eka nigende. Ariko.